zari zigezweho bajyaga baca umugani ubundi mu busanzwe mu Kinyarwanda ngo nganga akababaje umugabo kamurenza impiga sibyo ariko mu iminsi bari kubuca ngo akababaje sabe kamurenza igipango nge kugeza itangazo ryo kubika rya pirate nuko ngo umuryango w'abatagatifu b'ifiriti bose uramenyesha uri kumva umuryango wa birayi uko birayi yita by'Imana akaba yapfiriye mu bitaro bya restora akaba yapfuye azize indwara yo kuryoha bimenyeshejwe muceri uri muri leta zunze ubumwe z'isorori ngo yuko basabwe kuza gushyingura saa sita basabwe kuza bitwaje ibiti aho ndavuga ibiyiko araza gushyingurwa mu irimbi ry'akanwa akaza kumanuka gikuzima aho ndavuga mu nda igifu cyamaze kwandika batiri febre akaba yari umunyamakuru wa pirate sha akaba yacuruzaga imitimbe baninyenzi ariko nanone hari nk'ibindi wenda ntakora bitewe naho izina ryanjye rigeze sibyo ubu nashoboraga kuba nagura nk'ikigori mu izindiro nkagira kwa rando ndi kukirya ariko ubu ntago nabikora bitewe naho izina ryawe rigeze hari n'ahantu mperutse kujya gusengera avuga ati kumwe bahagurutse abashyitsi bavuga ngo pirate nadusuhuze by'umwihariko ubwo nanjye noneho kubera ko bavuze pirate nanjye nibagirwa ko ndi umukristo nanjye kubasuhuza ngo kiye gute mwa bintu ariko nuko naho ngaho izina pirate ryaturutse nkeka ko na mama wanjye muri karitse bamuhamagara mu mapirate ni izina rya kera cyane naramubwiye nti wamenye nimero za riga narazinyima nza kumucungano bajyaga gukinira rumuniga yahaye telefone uzivano baga bari gukina nyine akagubera akagusigira telefone uri kureba nka video mitangemo nandika riga nimba ndazibonye mitanze ibya copy ndicyura cyo genda byibuka nakoraga mu kigo cya gisirikare ndi umukirina abantu wenda wabona ngize amahirwe nka ruhuka itorosho ikigo cya gisirikare cyihese Don't choose live bereko twakira ni mutumirwa burebura ni watubwira nka kandi gastory kamwe muturi gutrainene n'ubu tukabona gukomeza ikintu byabitwaye cyangwa naba nguhohoteye cyangwa amakuru tuyumve mu buryo bwa comedy umutumirwa wacu aba ariwe yatubwira ikindi ni uko nyine shandidi comes cyangwa se watwuzi twese nka PDD yamaze gutabwa muri yombi kubera ko ishinjijwe ibintu byinshi cyane birimo guhohotera ariko noneho story bashyize hasi byayo ndi wampungani iyo umuntu yagushakishije ntabwo abura aho gufatira bavuze ko wamusanganye baby oils nka Johnson cyangwa se baby oils amavuta y'abana mwe yama oil bamufatanye ngo ducupa igihumbi ndetse na lubricants bazimufatanye mu rugo rwe rero babikoramo case bavuga yuko azikoresha mu buryo bwo kugira ngo afite show bita ngo niba ari freaky free irimo nyine ibintu biri section nyine bitari ngombwa yuko abishyira hanze cyangwa se akoresha abantu kuriya bakaba rero bamufasha show cyangwa party ajya akora party ariko nyine afite show yitwa gutyo yitwa freaky free ibintu nk'ibyo birimo ibintu biri sexual cyangwa se abantu bayakoresheje batabishaka nabyo biri mu bintu byatumye afungwa ariko PDD baramubeshyera yesho akuba umucamanza I can't really judge amarangamutima ariko yazanyica to be honest TBH ntago PDD n'ubwengezi ntago ushobora kuba umusitari ngo nakire kuri level igicucu unabimaintaininga imyaka ishize muri creative industry icyo kintu turakemeranya ko ari umuhanga noneho bishobora kukugwirira ukarya ya chati y'umwaka umwe ibiri itatu ine ariko kubimaintaininga imyaka PDD amaze ni umuhanga ikindi nkubwira ni uko PDD aracyajya muri studio agakora indirimbo ikazi gatopinga amacati akajya muri sito agakorera n'undi muntu album akayiproducinga ikazi kajya kuri chati gatsindira amagrami bivuze ko uwo muntu igari umunyabwenge twe kureba inzira bicamo byose icyo nshaka kwerekana uko ari umunyabwenge sibyo none se umuntu w'umunyabwenge uri kuvugaho ziriya kesi uzi ko anahigwa yagumya akabika bya gihamya iwe mu rugo oya noneho ikintu gihari ni nyuma y'uko indi kesi yavutse undi muhanzi kazi bita Don Richard nawe yabaye muri record niyo cyari ikirego cya nyuma twibaze rero ngo uwo mujama yakomeje kubika ibyo bintu hafi ye bashobora kuba barabifashe kera ubungubu bakaba babihuje igihe bamukoreraga bakahita bimuzanira bakahita bimuturaho igihe bamukorera bajyaga kumusaka mu rugo
bavanye ibintu ariko nabugeze nagira ngo nkubwire yuko ibipangira pangwa nubwo muvuga ngo bireho byateye imbere bamu freedom ni ikindi bintu bihu none se pi uri kuvuga ko yagiye mu nyine niyo freedom yo kuno gupangira nayo rega ni freedom urapangirwa uri kuvuga ko yapangiwe cyangwa ari wayipanze kugaje yapangirwa isalegation zose ubona bagenda bashira kuri bidid kuri pidid nibizagutangaza ari ukusanze hari imbarutso ituma umuntu igagomba gushyirwa hasi kabisa sindi bujyarije na kwijana ngo muhakanire nemeze ko ari ntungane none se ubwo lubricant ahubwo jewe mbreminga imbarutso cyane kuruta kuba yarabikoze cyangwa atarabikoze kandi na barakeri bose nubareba uzagenda ubona hari impamvu bari abatipe bajye bashaka gushyirwa hasi ahubwo kuba hari impamvu kabisa ubona nka keri yari nkiye impamvu kandi twibuke ko bamufatanya abana bakiri bato cyane icyambere harakeri mistake yakoze yihenuye kuri empire zose zikomeye muri industry muziki muri tsumwe za America iyo giye kureba abantu bategura za Grammy bategura za Oscars bategura ama billboard bafite empire nini bubatse abo bantu bafite nusa izi maison de distribution zi muziki za Universal ziba zikomoka mu yandi mamezo manini akora na mafilime bari abajama nibo bafite empire iyoboye leta zunze umwe za America ntago binubona ngo president ngo inteko abaherwe bo muri leta zunze umwe za America nibo baruraninze system ya politiki yari yose kandi ikintu gitandukanye abakire bahariya abenshi usanga bafite ibintu bafite mu nganda za cinema za music niki bari abatipe banini ba Hollywood niki niki bafite uruhare runini muri politiki ya leta z'umwe za America sibyo kutumvikana nabo rero none se ubwo niba tarumvikanye nabo ngo ntiyumvikanye n'abatanze ama video wa muhanzikazi harya bamwita nde kuri njewe hari ikintu nakubwiye kasi yarari gukubita muri hoteli ntago umvishe neza interuro yanjye cyane navuze ngo it's not about kuba yarabikoze cyangwa atarabikoze ariko hari imbarutso yo kugira ngo bavuge ngo we need to end this guy hari na benshi baba barakoze birenze biriya twabonye ariko batarangiza dukeneye kurangiza nje nicyo navuze kubikora no kutabikora it's okay I don't care sibyo ahubwo icyo tureba hari ikintu cyiza cyo kuvuga ngo uyu mujama reka tumushyire yiherezo akaba yarishyize muri nuzazo hejuru yishyize mu ntambwe diziviti diziviti mumano wowe kabisa muri dogoma bagomba kukuvuga ara kera urabiza avuga ko ubwo bwad bwose nta nakamwe ashaka kuzongera kugaragara ugomba gucisha make ikindi rero mu makuru yo hanze iyo nkuru yari ikomeye kuba twagarukira no kuri iyi yemeje n'agahinda bidide yafashwe bitabo birangire Yewe buri abari ibintu byinshi no. Ubuse yabuze nana cyangwa asohoke leta z'umwe za America. Wewe dawona ni nawe wayipanze kugira ngo duceceke. Abantu bareke kukomeza kumuvugaho. Ushobora gusanga bivuga ko yafashwe atanafashwe. Ejo akahita yongeraga dutamuze. Oya. Kugira ngo bituze n'abantu basakuze bakomeza kuzamura izindi kesi baceceke. Umuntu arafashwe ari mu maboko y'ubutabera birangire. Cyangwa nayo by'uburari abone naho yicira wa mugani. Uzi uri nk'umupolisi kuri airport cyangwa ahantu runaka ufite ikinyamakuru cy'uko PTD yafunzwe wabona igipapuro cy'umuntu basukirirwa ujya kukigenzura tuvuga ati diri yarangiye yarangiye ko hari n'ukuntu baba babariye n'amafaranga ariko mukire ukuntu tuba tumuvugiye none ni uvugira umukene yo nyagupfa kugira ngo feroce uvugire flat cap kugira ngo feroce twakirira umutumirwa bre cyangwa ubushobozi buhandinze kwa babo reka ubushobozi buhandinze kwa babo kuko ngo ara koshye bemera yee we wahisemo kwicana n'abakobanye reka twakire umukomedie wa mbere cyangwa se umwe mu ba mbere wo muri iki gihugu uno mugabo ntago ari original brand urabizi ntago ari original ni pirate ni pirate kabisa ariko none nkunda ngewe utuntu content ze zigifefe ku ibintu nk'ibyo ngibyo rero aho kugira ngo mbyigumane ari ngewe winjoye ngange nyine reka tumwakire noneho duheho uzuko tujye kumwakira uvuze yuko kuri ariko pirate sa tubanze duhaguruke tumukomere amashyi pirate se aya mashyi kwa pirate nubwo ngo uvuze ibyo gifefe ko ubashobora guhita gukubita nk'inkuru hano zimwe mu nkuru wavuze cyangwa mu bintu runaka eh niyo mpamvu nabonaga bikakuyobera pirakare muri studio za Isibo TV dukubita kanono Brenda agira ngo nitariki yo kubeshya akantu se eh ambo yegereze mikoro
mbere nkiza muri mu ruganda rwa comedy nabaga nabikora ariko aho ngeze maze kubyimba maze no gufunga umutwe ntabwo ngo wabikora nabaga nihiringa ubukyo narangije gukora inkuru kera ariko gusa ariko mu nkuru zigezweho inkuru zari zigezweho bajyaga bacumugani ubundi mu busanzwe mu kinyarwanda ngo nganga akababaje umugabo kamurenza impiga sibyo ariko umwe imitsi bari kubuca ngo akababaje sabe kamurenza igipanga no basi kuki bakeramiza ari y'umwani ni kumva bashyiraho umugabo kamurenza igipanga ariko ni ibintu si ibintu byabaye mu bwihisho nahari yegereza mikoro abo ikindi ariko wenda utararenga ko kagoro ka sabe mani ibiboro bya sabe murabishaka miki ibiboro bya sabe nge byansanzeho narindi ntabwo wagiye kubishaka byansanzeho narindi ko nta muntu yibye umugore we ko bameranye neza abantu twashajijwe n'iki njya gusanzaho wari uri maze ibyansanzeho narindi nose ndinde wo gutandukana n'abandi nange njyana nabo aho bigiye gera ariko nuza ase ko doko ubaka kanya mfite ubushobozi bwo kwivanga muri politiki biriya rero kwirwa mbyivangamo nakantu nyine kari kaje nkuko izina ryanjye riri ni pirate ahubwo mwaba ufite ikibazo mbabwira ibintu mukabyemera kandi izina ryanjye ari pirate twakomeje mu zindi nkuru wenda zari zigezweho telefone yanjye iherutse gupfa ntago mperuka kuri social media ukumva ntago nkimenya ibintu byinshi aho mperukira hari inkuru ngo y'umuniga buriya baravuga ngo umugabo ari ngo hari abagabo tubona mu munzi ukabona ni umugabo ushyitse ariko ugasanga hari n'ahandi hantu atari umugabo ugasanga ni nk'umupeti iyo nkuru niyo nahe ubwo turabitsinda mukuntu ugasanga umuntu ni umugabo ni igikwerere ariko ugasanga hari ahandi hantu atari umugabo ugasanga ni umupeti niyo nkuru naherukaga ubwo mperukira kuri social media ugasanga umuntu ni umugabo ni igikwerere afite ubwanwa nyine ari urugabo nyine ubona ko ari urugabo aho ugasanga hari ahantu ari umupeti ugasanga hari muri karitsiye runaka nko muri karitsiye runaka igihe se cyaza abaturanyi winjyana muri byinshi abaporotisiye twe tuvuga twitonze iyo nkuru mperuka ubwo nari mperukiye kuri social media gusa wenda nagutwara wenda Brenda yasabye n'iz'amakuru ya pirate na Brenda niwo ndeba abandi bafite abandi ni ibijama n'abandi ni ibijama nabo wenda mbafitiye ibyabo ariko wenda mu bintu bya pirate wenda nk'amakuru ya pirate ni ibintu byansabaga gutegura ariko wenda icyo nakubwira ni uko wenda nakubwira hari icyo bita amatangazo yo kubika njye kukugezaho itangazo ryo kubika rya pirate ni uko ngo umuryango w'abatagatifu b'ifiriti bose uramenyesha uri kumva umuryango wa Birayi uko Birayi yitabye Imana akaba yapfiriye mu bitaro bya resitora akaba yapfuye azize indwara yo kuryoha bimenyeshejwe muceri uri muri Leta Zunze Ubumwe z'Isorori ngo yuko basabwe kuza gushyingura saa sita basabwe kuza bitwaje ibiti aho ndavuga ibiyiko araza gushyingurwa mu irimbi ry'akanwa akaza kumanuka agikuzima aho ndavuga mu nda igifu cyamaze kwandika Batiri Febre akaba yari umunyamakuru wa Pirate akaba yacuruzaga imiti imbeba n'inyenzi n'iryo tangazo rya Pirate nakugezaho tukate dukomeza n'ibindi nuko ibya firiti byarangiye nuko ibya firiti byarangiye barahambye mbese turashyigwe ugazaribwa n'intu Pirate uvuze ko gatoya uravuga wenda n'ubundi byarugutebya ariko uravuga uti hari imbere nk'ikiza nk'ikihiringa ubundi ntibikwiye ko umuntu akwiye kugendana n'aho izina rye rigeze icyo kibazo cyawe gisobanura neza ni ukuvuga ngo umuntu akwiye kwitwara bijyanye n'aho izina rye rigeze cyangwa akwiye guhora ari hambo n'izina rye ryazamuye akwiye guhora ari hambo icyo ni ikibazo kijya kigaragara ku basitari bamwe na bamwe uko biri kose nagisubiza mu buryo bubiri hari ibyo uba ukwiye guhindura bitewe n'aho izina ryawe rigeze mbabarira da arahari ibyo uba ugomba guhindura bitewe n'aho izina ryawe rigeze ariko hari n'ibyo uba ugomba gukomeza gukora kugira ngo ukomeze utere imbere umuntu ukiza aba akora cyane yubaha buri wese ashyiramo imbaraga buri kintu hakina asuzugura nyine kuko hari ahantu abashaka kugera si byo icyo rero uba ukwiye kugikomeza waba successful mu byo washakaga icyo kintu uba ugomba kugikomeza gukora cyane kubaha buri umwe wese uba ugomba gukomeza kugikora ariko nanone hari nk'ibindi wenda ntakora bitewe n'aho izina ryanjye rigeze si byo ubu nashoboraga kuba
nashoraga kuba nagura nk'ikigori mu izindiro nkagira kwa rando ndi kukirya ariko ubu ntago nabikora bitena hanze izina ryawe rigeze izina ryanje rigeze ahantu rigeze mfite ubushobozi bwo gutereta umukobwa utamu gipangu cyanditseho shiyemesha naho ngaho rigeze izo zari inzozi zawe ntago arizo zari inzozi ahubwo ntago narinzi ko byaba none ahubwo byarabaye numvaga bizaba kera by the way ahantu wenda rigeze ahantu hose tugeze societe y'abantu tugezemo ahantu hose dusanga batuzi mu muhanda mu isoko vuyisha ukuri n'ahantu hose hari n'ahantu mperutse kujya gusengera avuga ati kumwe bahagurutse abashyitsi bavuga ngo pirate nadusuze by'umwihariko ubwo nange noneho kuba ko bavuze pirate nange nibagirwa ko ndi umukristo nange kubasubiza ngo kiye gute mwa bintu yesu aramfasha mba ndavuze ngo ahubwo nageze ngo abagore bazamuye ubusakoshi bwabo kubera benshi babatunze ubwa pirate pirate ariko babu ubundi mu comedy yaje hano ko butumusaba kudukubitamo aka joke abasani akapera ubwo dutumiye nk'umusirikare ariko se twabaturiye mwese ntabwo twatumiye afande umusirikare nta musirikare turatumiye afande akwicana aryo bwo munsi nakora yari ba bantu bababere abakiriya byo byagenda ageze nk'imbere ya arena abacuruza ubunyobwa imbere ya arena abacuruza ubunyobwa imbere ya arena se bacuruza ubunyobwa bacuruza iki Musere ya duhiye freestyle. Barabaye ya kapera. Abasigaye se barazazanye ibintu by'ibiryo se. Urugo nawe ya wakumva yuko bimeze none se. Ariko yenge ari karitsiye wa mugani bavuga ko bazasenya amabona iriya imbere yawe nitazatinda. Eh wasanga bakayisenya nabo bayihahira. Icyo kibazo. None se si nyamabona mana ma alimentation. ndi kugenda za Kimironko kandi babera abakiriya ni hahahe abamarimentation ari ibyamaji ibiki muri ha gusanga bafite abana bakaza kubahahira nabo urukundo muri batahasenya bakeneye kabisa ni sawa cyane pirate umeze neza se ubundi ibintu bya pirate rero byajaga na mu kinyejana cya 17 na 18 ubwo hari buretse gato tutarajya kure ubwo urumva niba bavuze ikinyejana 17 18 ubwo hari muhe myaka ikinyejana cya 17 ubwo hari mu myaka y'igihumbi magana icya 18 hari mu myaka y'igihumbi magana 7 kandi ubwo wabona navuze abasakuzi karayisa ibyo se ufite cano naho ngaho ubundi bavuze uravuze ikinyejana ufata uwo mwaka bakateranyaho rimwe niba n'igice aho yabateranyaho rimwe ubu ngubwo bavuze ngo ikinyejana cya 10 ubu turi mu kinyejana cya kangahe ubu ngubu cya 21 cya 21 bibaze ko imibare wibuke ko imibare yari ya pirate aho iyo ntago yaba pirate ubwo muri igice cya 17 hari mu gihumbi 800 oya hari mu gihumbi 600 cya 17 no cya 18 ari mu myaka y'igihumbi 700 na buryo ukomeza ubwima indongoro yawe ku buryo nange sinjya nibaza ukuntu umuntu ariko ngeza nabwira ngo nange njya mbishaka simbyumve mana ukuntu umuntu aco Ibyo bibare ibyo ariko ni agari ya pirate byo ndimo ndibaza twese turi guseka ikintu kimwe nawe birajyana n'ibyo ngibyo pirate yawe ntabwo bijyana n'ibyo ngibyo muri make pirate muri jeni zibahinduriye izina bitewe n'abantu ba prodding ama video pirate ubundi byandikwa hazamo ara ntabwo ari randende ariko muri jeni zibabigize umupirote ushatse kuvuga ngo n'umuntu udukurikiye uramutse wanditse pirate nabi muri YouTube akujya haze nge hiyizira telefone z'inshinwa iyo byanditse nabi ariko pirate bavugaga ni nabo baboro nabo batipe ariko ni izina ryaturutse muri segonderi
nabaga ndi muri media club cyo giye nakoraga ibintu by'amakuru ya pirate ni matera ka niwe wari inyisa tubati ka gahungu ka pirate ni kaze hano eh nagura navugaga makuru atari yo ari tubwire dushoneshe amakuru atari yo sinayibukara yo kwishuri ukavuga ati oya nyine nafataga abapiti nkababeshya nkabwira ukuntu noho kora ko twakundaga kujya muri refectoire nka sa wasogaga saa 6:20 saa 6:40 tukaba tugiye none hari ukuntu avugaga wenda raci bayimuriye saa 4 ahubwo kujya gukina turajyayo saa 6 nkabicurika nkababwira ukuntu uwo munsi turarya indagara bakabona saa 6 batetse impungure doko nyine nkabicurika nyine mu bwo buryo nyine bijyanye wenda n'ubwenge wenda nyiri umupete ndamenye nifitiye ariko nuko naho ngaho izina pirate ryaturutse nyeka ko na mama wanjye muri karitse bamuhamagara mu mapirate eh ni izina rya kera cyane ntabwo byaturutse wenda ngo unatangiraga mato muri nyabarongo cyangwa mu kivu ako naho ngaho byaturutse none se ibyo urugendo rwawe muri Gens ya ubu rusobanura gute aho uko byatangiye naho ugeze ubu ngo uko byatangiye mbifata nk'imikino sinigeze uko byata umuhungu tubana ah nabifataga nk'imikino ndabyibukana njya kuza bwa mbere nahamagaye Rigani kora ko najyaga numva kuri muri Rugaju eh Rugaju kuri cya kiganiro bajya bakora bari kuvuga ukuntu bagiye muri Genesis bari kuvuga kuri Mercy nkumva abana mutumiye nza kufata phone ndamuhamagara ndavanti se wamaye nimero za Mercy ko nshaka kuzajya muri Genesis iza Rigani zo rorora zikuye iza Rigani ni umuniga ukora kuri RCM Musanze nayo ni radio ni yabindi bya RPA okay numuniga uhakora dusa nk'abatuye muri karitsimwe witwaga Pedro ah naramubwiye nti wamaye nimero za Rigana arazinyima nza kumucungano bajyaga gukinira rumuniga yahaye telefone uzivano baga bari gukina nyine akagurira akagusigira telefone uri kureba nka video mitangemo nandika Rigana mbandaziwe mitanze ibya copy ndikiura nani ndamamaga nti wamuje na Mirisa arba tufite aho zandika nari fite gatushe ntago byari gukundwa byari byasabaga kandi hari nijoro ntago nari kwandika nikara hasi ngo nzazibone ahita nkupa ahita mpamagara none nari mfite aho nzandika ndazandika Mercy ndamuhamagara atuzaze ako Mercy gukebwa unamuhamagara nko kuwa kabiri kwa gatatu bafite amari hasozi ndabyibuka nawe mpamagaye nabantu ugira nyabugogo mpamagaye narazamutse nta niti kingaro nari mfite ngeze nyabugogo mu niga mpamagaye nsanga yayikuye namaze isaha n'igice nyabugogo kumbi yari afite ikiganiro kuri RBA naje nturutse Musanze yarafite ikiganiro kuri RBA telefone arayizi niba yamuzimiyeho niba yashyizemo idege simbizi icyo gihe ari kumwe na Muhinde na Kirima bari bafite ikiganiro arakora ko inzira y'Imana ndamuhamagara mu niganda ndamubura nicara muri twatuzu abazunguzayi bajya buvugamamo nkani karabaye sasa ahantu ni kure sindasubirayo umuniga ninabwiye ngo arimuze kuza kuma amafaranga yabuze ngo araza kuyama nka kumugura nka saa 10 ah ndongera ndayikompoza kumbwa amahirwe numva iciyemo nihebye cyane aravuga ati mpereze mu motari mubwiye aramubwira ngeze ara mu Rwanda nubakoreraga rihaso baraza dukora rihaso ndabakoma ukebwaho mbona stage ndabakoma nuko urugendo rwanjye rwatangiye kunyine nabikoze mu mikino nyine kumwe ubusoje seconde ukavuga ati reka ngerageze kino kintu ndebe nta wamenya ntago nizi imyuga wenda nari kuba mfite akazi cyo genda byibukana koraga mu kigo cya gisirikare ndi umukirina abantu wenda wabona ngize amahirwe nkaruhuka itorosho ikigo cya gisirikare cyeze eh cya nigiri serious riri hariya i Musanze ishuri kuri rya gisirikare Rwanda Peace Academy nyakinama ni hafi no mu rugo neza tuduturanye n'icyo kigo Musanze ndi na hafi ahubwo nyakinama kugenda eh aya kuva mu mujyu ujya mu rugo ni moto ni nka 170 narase ni make uva muri gare aya ni make yata Oya ni make. Gizina ryaza. Ahubwo ngine ngiye kwibariza ko waje uvuga uti natanyitaho n'aho ndajya he. Ubundi yo muje. Abaheza naho murara akabaha namutse kene bibyo byose. Iyo tuje se. Ambo umuntu uje nyina ari imenya nyine. Ari imenya aho kuryama ntago ntagahaguhereza. Uraza abaniga baraza muri rihaso wakora zitarya ugataha zarya ubwo uza nyine ariko nta kese yabaho wenda ngo twumve nk'umuntu yaraye hanze se cyase yabuze aharara habarimo n'abapeti benshi ubu none nsigaye nibera i Kigali umupeti ashobora kuza wenda adafite aho kuryama nkaza nkamuhereza aha henge ku musaya ejo agakora agataha nibyo ngibyo ubu ngubu noneho ugeze ku ruhe rwego ambo muri Genesis mpamya ko muri Genesis ukwiyemera bamutumye nk'abantu nka batatu ba mbere nshobora kuza nazamo ariko ubwo abandi babiri babari nk'abaho nazamo eh abandi nka babiri bandi nka babiri navuga
isekere nawe umushumba na muhinde kuko nyine tuba dukora tubatuziranye tubatuziranye ni nazamo naho ngaho nyine bigeze bitewe n'ukuntu wenda n'amavideo bagenda baproding kuri YouTube buryo bayakira kuri TikTok buryo babyakira buryo abantu badufata abafana ama message baba duhereza mbona ko ibintu ari byiza muri iyi minsi hari video yawe yahutse kujya hanze uri gusezerana n'umukobwa ngira ngo yitwa Kampire n'umugogwekazi wowe wamusezeranije iki wenda we naza tuzamwibariza no byo yagusezeranyije nimba ubyibuka byo wamusezeranyije twakoze ubukwe bwa pirate kubera ko content yanjye ni ugufata ikintu cyose kibaho mu isi nka kigira pirate mu buryo bwanjye icyo gihe narice ntekereza ngo ubundi wakora ubukwe bwa pirate bira bintu baba basezerana zirandahiro baba bavuga nge nka zihindura mu buryo bwanjye turaseze turapanga dushatsi n'uzu ubukwe turabuteguye burabaye none mu gusezerana mu kurahira ndakeka niwe wamanje kurahira none nange ndamwishyura yego nge naramwishyuye mvuga nti yeye yarahiye ibye ndangije ndavuga nti nge pirate ministre wa magendu maze kumva icy'amategeko agenga bashingiranwe mu Rwanda ateganya nemeye ntagahato yuko mpindutse umugabo w'iyi mbeshu tuzabana karamata nagira amahirwe simwivugane icyo azarya nzagenda aba ntakiguze kipfa kuba kitarengeje amafaranga cy'atanu nongeraho nti iwanjye mu rugo nzaharanira kuba umugabo urusha abandi gutongana sinzatatira igihango nkonesha agaciro abagabo bose nemere kuba inganzwa icyo gihe sare bakoma amashyi byanyeretse ko hari abagabo bafite agahinda hari ibigabo by'inda byahise bibaguruka bigira gukoresha ni wowe ndabandi mwarakubiswe kabisa Filipiti gumire gutyo musaza birakaze nta gahunda mfite nanjye nibazaga impamvu papa yakundaga kwicara muri sara nkabona yimyoje na yarandabuye hita avuga ni musaza cyakoze urandaze pe ndakomeza ndamubwira nti nti nzagukunda iteka ariko tuzapfa bino bintu bibiri ufata ibyo ntahashyengura bijyanye ubishyiriye mama wawe cyase kumpa inzaratsi nangije nimita nsoza mvuga nti kizaba nzanga umuti umwana w'umufundi ubwo nge nawe tuzareba imbwa n'umugabo no guhangana tuba turahanganye tubwire rero ejo na ko Thursday n'umusibejo show imeze gute nwakaye gashya gahari ambo agashyaga hari busanzwe Genesis comedy igiba akaza abanyarwenya baba Genesis gusa yego cyase samuta rimwe na rimwe bagatumira nk'umuntu abandi bantu ariko babanyarwanda basaba babwiye nsabi rusine ariko agashyaga hari ejo icyambere umuntu dufite muri Meet Tonight ntagasanzwe n'umuntu n'umuyobozi wa umujyi wa Kigali meya w'umujyi wa Kigali niwe tuzaba dufite muri Meet Tonight ukumva ntabwo bisanzwe undi twatumiraga abahanzi abastari basanzwe bazwi ariko niko gashya kambira kandi mu batumirwa dufite arimo Kibonke ndakeka nangiye kubanga ni umukomedi uri big nangiye gucikwa nangiye kuba bya bindi big uri simoro ikiganiro ntabwo mwari kuzacya cya prodding akubundo wabivuga we nka basopanyiriza ambo ubindi tuzadufite ubutwara mujani Kibonke uvije ko amwise big n'ibi biro bye big byaterwa big head ari umunyarwenya muteye urwenya aravuga ati Kibonke abantu bibaye ngombwa ko bahinduka amavide Kibonke yaba yahinduka umuheha ngo yahinduka umuheha so hazaza ramujani tuzadufite umugande witwa Muhanji siko ndakeka Alex Muhanji tuzadufite umurundi Michael Sengazi umurundi akaba n'umunyarwanda icyarimwe ubwo gutubwo umumetisi na ugurega wasa mu metisi w'umupirate ubwo nabyumvise kuko umu ex wanjye nanjye yatwawe n'umudiaspora ubwo ntabwo yanzi ko Ramujani ari inaha twaravuganye yari kuza ariko kumva niko gashya dufite wongeyeho n'abandi ba Genesis ngewe Clement Dudu ndamuzi uwo Kampire twasezeranye nawe afite duo ye nawe witwa Kepanyirudushya kumva ko Kepa ariko nako kare abandi bantu nabona bonye ntazi Manzere Kampire ni uwo nguwo umwe n'uwo twasezeranye ni bashya nibwo babona poster se ko wagiye mungize umugore wawe kandi ari pirate inde umugore wanjye ni umugore wanjye muri muri uruganda ariko hanze ndi ntabwo uzigumira nkanjye
tuzigumira nkamwe kabisa. Ba grafure. Banzere na Kamiri. Kumva ko bizaba ari byiza kabisa. Ubwo n'ubundi ibiciro ni bisanzwe ni 5 n'ibihumbi 10. Ibiciro ni bisanzwe ni 5 n'ibihumbi 10. Kugura itike wajya kuri platform za Genius ubona uburyo kugura itike ukeneye ibindi bisobanuro nta hari nimero uhamagara bajye barazibona hari nko kuntu umuntu avuga atari ko nishye ibihumbi 10 nkazana na sheri wanjye akanyicaraho ntibyakunda ati ntidukonsome intebe byirita akanyicaraho akubwira ibyo bivugwa n'umuntu ufite umusheri ufite ubiro bikeye ntabwo waba ufite nk'uyu ngiye kumwigerekaho yagutwita n'umundi mwari n'umundi ya guturi subo haya dupfuye cyano kaje dupfuye n'esura kwa mubyimba uyu se uramo utero agafuka k'ibiro senkani kasima kashora kukunanira ariko igikorwa k'ibiro 90 kakigiye sindani zo mbaraga zimwe ariko iki kiganiro kuzabwira mwana afunze agakorwa ubushakashatsi ubu wasanga namwe namubyimba kandi amasherekana abiri umva kuyakura hasi abaringu Sobre ariko mwana no ariko abakobwa nk'aba ngaba ari beza bagira imitima myiza abangaka bangaba nanutse ubusanga agira amahane nk'aya imbaraga sa n'ubwo nibi gutanga afite umutima mwiza byashye wamenye ute ko imbaraga sa zigira amahane imbaraga sa eh cyera nitaye mu mute ubu ngiye kuhita njya mu buryo nazitunze oya nazibonye ahantu nina kujya kuyica ntago babyoroshye ataruka igenda Nisawa cyane Peter gira unatangiye bo yatujyanye twagara no ku musozo ubwo abantu tubashishikarize kuzaza muri Gens Comedy ni kuri uwa kane hari abanyarwenya benshi bagiye batandukanye guturuka mu gihugu cy'Abagande abarundi ndetse n'abanyarwanda ndetse no guturuka mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika Ramjan Mucoma nawe azaba hari kwinjira ni mu 5 ndetse n'ibihumbi 10 mwagura amatike muciye kuri platform za Gen Z ariko kandi ntabwo twabura kubabwira yuko ushaka amafoto meza wagana DD Studio ni mu mujyi muri etaje yo kwandamage muri flow ya mbere kuri Instagram bitwa DD Studio 1 gira ngo na nimero Peter azibabwira kugira ngo mu ba reaching ngo si uzivuga 078 ni wowe washaka kuvuga nimero 517139 ni nada dusoreje rero dushimira team yose twabanye the show is live nakagaruka the choice live